Bamwe mu bakoraga imirimo izwi nka Nyakabyizi mu karere ka Muhanga bavuga ko igihe baba batagobotswe mu maguru mashya ibintu byabakomerana. Aba nabo mu murenge wa Mushishiro mu kagari ka Rwigerero bakoraga mu bikorwa byo kubaka ibigega by'amazi kandi abenshi nta masambu bafite muri ibi bice kuko abenshi baje mu kazi baturutse mu karere ka Nyamasheke. Bivango naho badukopaga ntago bakiri kudukopa kuko mumvishe gahunda yaguma mu rugo kandi bikaba biri ngombwa ko buri umuntu akopa ngo umuntu baba baturanye bakabona ko batangira kudukopa kuko bavuga ko tutari gukora. Rekareka ntabwo nta kigenda ndakazi kahagaze inzara yenda kutwikira mu nzu nta kigenda kubijyanye n'abaturage binaha nk'abantu dusanga hano bacuruza ubwo akazi kahagaze nta kintu na kimwe bashobora kuduha mbese natwe dutegeje urugero nkawe utubwije ukuri yiguma mu rugo isanze mu nzu wawe ufite iki muri geto yanjye si umfite kira kanyuzemo amaso mbanze ndebe muri geto yanjye ni detaye nayi n'ibiro kimwe cy'umuceri ibiri bya kawunga ibishyimbikiro amavuta yo yaratobotse. Aba baturage bifuza ko baduhorerwa bagakomeza gukora nkuko n'abakora imirimo y'ubuhinzi bakora cyangwa se bagafashwa kubona ibyo kurya. Turifuza ko badufasha byibuze niba tutari mwako kazi tutari gukora bakaba bagiye icyo badufashaho cyo kurya cyangwa se byaba ngombwa ikiza kizima n'ubundi bakareka tugakora kuko n'ubundi niho dusa nk'adukora mu kagari kamwe. Biramutse bishobotse bashobora kutureka tugakora tugakomeza tugakora kuko muri lockdown y'ubushize n'ubundi twarakoraga cyangwa se bakadufasha muri iyo minsi 14 tugiye gutegereza bakaba badushakiramo ikintu cyadufasha mbese bakaduha ibyo kurya kuko nta kintu cyo kurya inaha tubafite. Umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline yabwiye Radio TV Ten ko batagomba kugira impungenge kuko muri buri mudugudu hakizweho abantu 10 bagomba gukurikirana bakamenya niba nta uri bugira ikibazo cy'inzara bitewe n'iyi gahunda yaguma mu rugo. Hanyuma ibijyanye n'abantu baba bafite ikibazo cy'amafunguro batafite ubu ngubu kuko bari muri guma mu rugo mu by'ukuri nababwiye ko dufite abantu 10 muri buri mudugudu twashyizeho bakurikirana ibibazo mu mudugudu kandi buri munsi tumenya uko muri buri mudugudu muri aka karere cyane cyane muri imirenge 7 uko bameze uko biri abaturage rero bafite ibibazo n'ubundi bikwiye kumenywa n'iyo grupu iri mu mudugudu hanyuma tukamenya n'impamvu kuko n'impamvu zituma badafite amafunguro ziratandukanye hanyuma noneho abantu bagahabwa ubushobozi ntago rwose abantu bari busonze kuko gahunda yaguma mu rugo ishyirwaho hanateganijwe uburyo abantu bazabaho bagumishijwe mu rugo. Ku kijyanye no kuba bakomorerwa bagakora Meya Kayitare Jacqueline yavuze ko uretse abo byagaragaye mu itangazo ko bagomba gukomeza gukora undi wese ubyifuza yabisaba minisiteri ibyo akora biherereyemo. Sindihiba Yusufu TV 10.